Kwizigira turashwanira hangaha oya ntago bibaho agiye kuransa ikintu cyitwa imyaka ntago ari yatuzanye aha ntago mwashwanira niyongera buretse gatoya ninde uyobora ikiganiro hano ubundi ni wowe ni Philippe ni njyewe niyongera kuguzamura ikintu cy'imyaka imikono yishyira ku meza none igenda ibyo bintu uzategereza ubikorera i Musanze so numvisha abanyamakuru barabye mushwanira kwizijyana mwiyamye kuri radio y'igihugu si Butarera ni Musanze ni Karongi nta kareka nariyahuye napfuye kwishira nta muntu twavuga urumva urabyukura ajya nko kwa bene wacu nkaharara ijoro rimwe abiri ngo ndabasura ejo mwimuka ibintu byinshi azaga yarazanye igikapu nk'abamuja amarangi y'ubuzima w'amazahabu baga ku mugongo no kwa kwizijana nageze kirama akantu kuko icyo gihe utarakora ku mushahara witangazamakuru kuko nubwo arishyura inzu Fine FM ubwo nabaga ngo nagiye kuri Fine FM ariko ubwo mbaho ngaho kwa Gicumbi ko barihangana Gicumbi yabonaga n'undi mujama uwo mujama yise arongora niho izina rye umujama yise arongora ndacyafite aho ndyama mbonye n'ibyo ndya ku manywa natike ni mugoroba icyo gihumbi nagiteraga umufuka urumva muri weekend ngamufite nka 7 nkigena n'amaguru gake gake nkora sport kuyo ushatse umugore nawe akagushaka ubuzima bw'abayabuguhaye nawe waba umuhaye ukise wamuhisha amafaranga uzi ko rubanga nagigena ariko oya icyo ndimo kubwira so nuvuga ngo ikintu gihari none ze kuki hashira igihe muhagarura ku murenge kandi mwarawugiyemo muje gukora divorce muri gukora divorce kumva ko bafite impamvu umunigade yagiye muri divorce ataranuba none se iye nama wagira Rugaju nyine yabaye iki ku buryo mugira inama ngo akomeze gutera imbere mu mwuga we nakomereza hari niye nama wagira Rurenzo inama nagira Rurenzo The Choice Live muri studio twakira abandi batumirwa bacu bamaze kugira ahangaha ariko ndagira ngo Philippe abanyakirire kubera yuko biraza kuba ntako bisa kuganira n'abagabo ni ibintu bikomeye cyane kuganira nabo kandi biraza gusiga ibintu byinshi bigiye bitandukanye Philippe rero umwanya n'uwawe nyakirira bano bantu uvuze navugaga ngo harya Kimironko umanukiye munsi ya convention si umuntu abamanukiye munsi ya convention Kimironko muramanukiye munsi ya convention cyangwa we convention bagiye mfite inkuru hano ndimo gusoma update isohotse ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ibyo bintu byawe ndimo ntabyumva aha twagiye ikintu ngira ngo nkore nuko nyakira bano bagabo bubikora nze ndebe hano hari aka notification card n'abagabo babiri ariko bakunzwe cyane mu gisata cy'imyidagaduro ariko by'umwihariko muri siporo iyi nkuru ikomeye banzu bakire ndayikubwira bitubwira mu kanya n'abagabo bakorera ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ariko by'umwihariko mu gisata cya siporo nk'uko nari mbivuze mu bakunda muri benshi mu bakunda bababwira urubuga rw'imikino mu bakunda bababwira cyangwa se bogeza imipira igiye itandukanye ya shampiyona hano mu Rwanda ariko kandi mukanabakundira ibikorwa byabo ndetse n'ubumuntu bwabo bafite naho baba bavuye ndetse naho bageze muri studio tukaba dufite rero Bwana Ruvuyanga Koporo Retired ndetse na Bwana Kwizigira wanze munyere kamera yanjye ni iyihe kamera zose iriya cyane wahitamo iyo ushaka uri umushyitsi n'umwami ndashaka iriya bayigose ni sawa cyane yego hanyuma rero kambahe nanjye zandani umunyamakuru bita Philippe akaba n'umudije yego niwe mudije akaba n'umuhanzi uri overrated muri iki gihugu yarakabirijwe cyane kubi narakabirijwe cyane barankabirije ndaburekinze bavugaga barambeshyeraga bro ndaburekinze pe bankabiriza wakoze ikiganiro cyitwa Centre de Santé Philippe yakoze ikiganiro cyitwa Centre de Santé urwego bagufataho bagaguterekaho n'ibyo ukora harimo ibintu harimo difference nini cyane okay reka nkosora Philippe umudije akaba n'umuhanzi ufanwa mbere na mbere na Ruvuyanga kubi uri byumva Ruvuyanga niwe mufana wanjye mukuru nkurikije ukuntu numvise umufana wa mbere wa Philippe yego nacaho umurongo mu Rwanda ni Ruvuyanga nibyo wankurikije ukuntu abivuze nanjye kwibaza Philippe se bibaza jewe wanje kandi njya nkubona wese ntabwo yamenya abafana be wowe wamenye abafana bawe se bingenza arabazi aba bahagararanye hakorera aba babona
abo nkwiye kumenya abo nkwiye kumenya nubwo uri overrated ndakwifanira grand frère urakoze cyane kandi urampagije cyane ni ukuri kwibara uzakenera na benshi rwose urampagije ese ubwo urumva impamvu amwise grand frère ntabwo wumva icyo Ruvuyanga ashaka kugira nibyo ariko ni grand frère ninde mukuru ni Peter reka mabwire ikintu umugabo yagize igihe cyo gukora ubutumwa akambara amapeta akabarita yadakajya kwizigira turashwanira ahangaha oya ntabwo bibaho agiye kuransa ikintu cyitwa imyaka ntabwo ari yatuzanye aha ntabwo mwashwanira niyongera buretse gatoya ninde buri kiganiro hano ubundi ni wowe ni Philippitas ni njyewe niyongera kuzamura ikintu cy'imyaka iyi mikono yishyira ku meza none igenda ibyo bintu uzategereza ubikorere i Musanze seho numvisha abanyamakuru barabireye mushwanira kwizigira namwiyamye kuri radiyo y'igihugu si Butarera ni Musanze ni Karongi imyaka kwizigira barishaka iki kwizigira tuguhaye ikaze urakoze cyane Philipita urakoze cyane Babu nibaza ko ari ubwa mbere twicaranye hano ni n'iby'agaciro gakomeye Ruvuyanga we ni mu rugo kubera ko ari ubwa kabiri se ntabwo mumaye ikaze mu rugo ariko ntituri bubure kuguha ikaze ni mu rugo urumva bari no kumwakira kwizigira ni iby'agaciro kuba turi kumwe namwe ngira ngo muri abanyamakuru bari iconic mu kazi mukora ko gutangaza amakuru y'imikino ni ibintu byiza rero kandi ngira ngo ukora neza ubuhinzi n'abandi bakora ibindi bashobora kumwigiraho bashobora kumwigiraho ntabwo ari aba siporo gusa ahubwo nka kwizigira nibaza ko umuntu yafata n'akanya tukanamenya n'uwo ari we n'abantu bamukurikiye abantu bakabanza bakamenya uwo ari we ubundi itangazamakuru rimazemo nk'igihe kingana iki waritangiriye hehe niba atari ibibazo byinshi some of the best moments wagizemo nk'izihe urakoze cyane Philipita ngira ngo itangazamakuru ndimazemo nshyizemo umunsi wa mbere nicaye kuri mikoro ya radiyo hari mu kwa gatandatu 2011 wangongeye kumara imyaka nka 14 umunsi wa mbere nicaye ariko urumva icyo gihe nyine nari mfite statut y'umuntu w'umuvolontaire uba wundi ubikunda ugiye kubikora byo kubikunda hagiye gushira imyaka 14 nabitangiye ndi umunyeshuri muri kaminuza i Butare mbitangira ari rwa rukundo rwa siporo kumwe dusanzwe utangira uri umuntu wikundira imikino aho barimo barakina volleyball basketball football ukajya gufana ukabikunda so ukagira amakipe ukunda noneho tugeze muri universite buriya i Butare urabona Philipita arabizi nawe urabizi buriya mu myaka ya za 2010 2010 Kigali ntabwo yayoboraga Huye mu kintu cyitwa entertainment uvuga ngo nitwe twatangaga validation nitwe twavalidatingaga umuhanzi kugira ngo tuvuge ngo uyu muhanzi aremewe noneho muri kaminuza i Huye ni naho hantu habaga auditorium niho hantu hambere mu Rwanda ushobora kurebera match nk'umuntu uri ku kibuga kwera auditorium so nuvuga ngo rero kwa kundi muri ku ishuri mukabikoramo debate ngiye mfana Manchester United kuva 2007 n'umunani gutyo bitangira gutyo mbikunda epi ntangira rero nanjye bantumira nkuko Philipita yantumiye nawe Babu mwantumiye uyu munsi batangira bantumira bavuga ati hari umujene twumvise aganira ibintu by'imikino ngenda nyine nk'umutumirwa birangira ni retrouvier ninjiye mu mwuga w'itangazamakuru so some of the best moments wari urimo urambaza natangiye ndi umuvolontaire kuri radio ya Huye ya RBA n'ubundi ndahakorera imyaka igera kuri 3 urumva narangije kaminuza muri 2012 so ndahakorera indi myaka 2 2014 muri fin ikintu cya mbere cyanshimishije nukumva abantu bumvise talent mfite bakangirira icyizere cyo kumpa akazi navuye Huye nje gukora muri Royal FM buriya 2015 Royal FM ikorera hano Sonatube ndi mu bantu batangiranye nayo nandi muri departement y'amakuru asanzwe ni 2015 mu kwa gatanu nibwo naje rero kumva uvuye mu ntara ukaza ahanini atari nawe wasabye akazi abantu bakurambagije ku muntu ukuzi ugufite amakuru akavuga ati uyu muntu afite talent nkazamuka nje mu kazi mfite contrat mpembwa mfite assurance ni ibintu byanshimishije cyane so izindi best moments rero ni kuba umuvolontaire muri radio communautaire none nkagera igihe nka umunyamakuru wa RBA umunsi navuye muri Royal
nkinjira muri RBA muri 2016 ni ibindi bihe bidasanzwe mu mwuga muri carrière yanjye y'itangazamakuru kuko all of us twakuze abari mu myaka yacu twakuze ari radio nyine ari rukumbi za radio Sarusi zavutse hafi aho ngaho tumaze kwigira hejuru turimo turasoza secondaire urumva umuntu wese wumvise wifuje kuzaba umunyamakuru ko nabyifuje n'umwana mfite 9 ans nibwo naganira na papa mfite imyaka 9 mubwira ko nifuza kuzaba umunyamakuru urumva zari inzozi za cyana ariko twumvaga radio Rwanda icyo gihe wakundaga kumva abo bande bakwensiparingaga wakundaga cyane nakundaga amakuru kubera ko papa yakundaga kumva amakuru cyane ariko urabona hari amakuru yarabaga saa moya ariko saa moya na 15 ku wa mbere hagahita hinjiramo bakajugiro Sebarinda bakaza bakatubwira amakuru y'imikino bakurikiraho ba Marcel nabo baza muri iyo periode nyuma hahita hinjiramo ba Yves Bucyana gutyo ariko amakuru mbere na mbere umuntu bita Amabirisi Sibomana yasomaga amakuru hari umumama aracyari muri RBA yitwa Latifa ariko ubundi abantu babizi neza Latifa ubwo Akimana Latifa buriya yatangiye yitwa Akimana Juliette abantu bakurikiye amakuru mbere ya za 2 yitwaga Akimana Juliette Latifa yarishyizeho kamemo kubera ko yashatse umugabo akaba umuyisilamu ubundi yatangiye yitwa Akimana Juliette basomaga amakuru abanyamakuru bose nari mbazi kubera nyine kuba iruhande rwa muzehe twiyumvira amakuru gutyo ubwo no muri kaminuza wizitangazamakuru se cyangwa ntabwo nizitangazamakuru nibyo nakubwiraga nagiye ndo mutumirwa babumva mfite talent ni itangazamakuru abantu barabizi ni umwuga ushobora gukora atari uko wawize ahubwo passion na talent hari igihe bigusunika bikazarangira n'ubundi ubaye umunyamakuru so njye nize science politique muri kaminuza science politique Arisidi niwe wize ibintu twita ngo niba ari ubukungu njabukamazi ubukungu njabukamazi yize international economics yego ubwo bigahita biba njabukamazi Burundi niko wabyita akabazo k'amatsiko ruvuya Bayingana se ntumwemera nk'umunyamakuru wa siporo Bayingana David yize iki siyize amategeko harya n'amategeko yize amategeko abaye ni muzima nagwa abakoporo gubera tired hari ibintu bugomba kubuza koporo bari tayari aruzuza 15 rero amaze mu mwuga umwaka utaha wowe nanjye reka irimo da nta murumuna w'umusaza ariko ubwo niyo mpamvu urumva bapaga imyaka nubwo bayingayinga ariko urumva kwizigira 2018 yageze gutya aravuga ati njyewe ngomba gushyiraho igikomwe njyewe nageze muri RBA 2018 iyo bageze ku byerekeye ariko mpagera nari maze nk'indi myaka nk'itatu ndiko nawe irimo arumva ku 10 urumva ndi mu 10 ibyo kabisa urumva experience cyane aba ari ikintu gikomeye consistency nk'iyo ngiyo mu mwuga kandi noneho ukorana n'abantu bafatika atari abapaca hari n'ababikorera ahantu hatariho ariko baba bikorera aho twakwita ko ariho kuri top ahubwo ikibazo ngende kwibaza kwizigira ntabwo buriya biba ari ikibazo nk'iyo amashami y'igitangazamakuru cy'igihugu abahakorera bumva ari igitangaza kuba baheruka kirito makuru radio ziri privé bizi Kigali ukaba umuntu se bakaba tuvuge nk'urugero ukaba ukora nko muri Liseho ariko kumva ngo isibo yakurekirisi bikaba ni igitangaza ukabikunda kuruta uko waguma kuri ya radio y'igihugu nubwo ari mu ntara okay ntabwo kiba ari igitangaza ahubwo hari ikintu bita ama levels uvuga ngo RBA ni ikigo kinini gifite ama community radios nazo ni radio zifite banazigira na audience buriya uturere zikoreramo abanyamakuru baba bakunzwe baba bazwi ibyuzi byose umunyamakuru ashobora kubona by'ama avantage nabo barabibona noneho radio ziri privé cyangwa se televiziyo ziri privé muri iyi minsi murabizi ko bagiye bazamura nabo urwego ikintu kijyanye no guhemba no gufata neza abakozi bagiye bimprovinga by the way mbere biwamuvuga ari igitangaza bumvaga nta muntu wava muri RBA ngo ajye muri radio privé ariko uyu munsi abayobozi bitangazamakuru biri private bamenye agaciro k'abanyamakuru bazamuye urwego rwo bafatamo abakozi nk'ubwo nibyo nakubwiraga tuza muri Royo
kuza muri radio iri prive ugasanga bafite umushahara uri consistent ugasanga bafite assurance ntihaga ari ibintu byabaga ari ibintu mbere ntabwo byabagaho ubu rero ntabwo bikiri igitangaza kuvuga ngo RBA isigaye ziriya radio communautaire ni radio za formation yego ntibibuza ko umuntu uri mire ajyayo bashobora kunyoherezayo bitewe wenda n'impamvu nkajyayo ariko akenshi ni radio zo guforma abantu batangiye umwuga w'itangazamakuru rero ntabwo byatangaza ko uyu munsi ku isibo bamuha offre nziza irenze iyo abona muri radio communautaire nabo baravuguruye yego nabo waje kuri RBA uvuye muri 2018 uvuye njye nabanje kuri Radio Maria kuko nigaga muri nze kubuseka mani njye nakoze kuri Radio Maria nuko bivuze umuntu uri seriye nkaho ari ibintu nyine Nyagasani Yesu nabarera icyo ngicyo kiri mu bintu byatumye mvayo avuga atatu yese nkaho undi wavuze ngo nkubise urukira urumira ngo uramwica umenya mbibwira abantu bakagira ngo wenda usibye ko wenda atari n'ibintu byo kwishimira buri muntu wese agombye kuba ari imyemerere afite mu buzima busanzwe ariko jewe kimwe kintu cyamvanye kuri Radio Maria nuko mbere na mbere bagira imyemerere yabo abantu bakoresha nyine babumva yuko bakwiriye kuba ari abakatolike nyine ntabwo bakumira utari umukatolike ariko byibuze byaba ari akarusho uri umukatolike so cyewe rero nakuragayo ariko noneho no gukorera ku kimenyetso cy'umusaraba ari ibintu bigoye cyane ubu ngubu sindabimenya niba babanza iburyo cyangwa bibanza ibumoso ntabwo ndabimenya neza ariko bakavuga ati uyu muntu yego turamuforma kugira ngo azabe umunyamakuru ako se n'umuntu udasengera iwacu ngira ngo banakoze n'iperereza basanga nta n'ahandi sengera ati uyu muntu twamutunga gute ntabwo nzi ibyo banekereje ndimo uragerageza kubyumva gukora analize yawe so nza kuvayo gutyo ntabwo nahembwaga ariko baravuze bati uyu muntu dushobora kuza umutoza ntazavemo uwo dushaka kwabaho ariko nanjye nk'iyo touch kwizigira yavugaga nkaba ndayifite nyuma nibwo wigeze kuba match ya Arsenal na Liverpool ari umunyamakuru bitaga Bernard yakoraga kuri Huguka arantumira ndagenda mbivuyanganye nuko mbyumva bisokozo uko byogoshe ariko izina ryo muntu noneho bivuyanze uko yabyumva umuyobozi wa radio yarumvaga arangije abwira Bernard ariko se turiha mwana tugenda mwajya mukorana urumva rwose yavamo umuntu ufatika Bernard arambwira ati boss rwose gutya igihe rero wumvaga niba umuyobozi wa radio yagushimye ukumva kuza gukora gusa niba budahembwa uzagize ukavuga gusa bakavuga isa ukavuga wumvaga ari ibintu birenze kandi n'ubwo ni ibintu birenze ku muntu utaratangira mu mwuga w'itangazamakuru kubona platform ni ikintu kiba gikomeye cyane so nuko nayibonye nkora kuri Huguka nakoranaga n'ubitaga Samu Bernard yaje kugenda noneho nza no kundi nanjye yazanye n'ikintu cyo kogeza umupira ko numvaga nshaka nyine kogeza umupira nkumva iyo mpano nyifitemo kuri iyo radio ninjye wabitangije ntabwo byari bihari batse birasaba iki nabwo birasaba kugura decoder imwe nashatse kuvuga na televiziyo nta kindi bisaba barabigura rero nuko natangiye kogeza nogeza bwa mbere nogeje igikombe cy'isi nako cy'uburayi cyabereye mu Bufaransa sibyo kwizigira mu Bufaransa cyatwawe na Portugal niyo cyambere nayo nogeje burya 2016 ndacyogeza icyo gihe